ziri hano mu Bugesera hagati ya Rizeye na Nyabagendwa. Ni ahantu hatuwe, afite icyangombwa cyaho. Inzu ni iyi ngiyi, turabona ko ari inzu nini rwose ifatika. Hano ku muhanda rwose harimo site nziza, ni mu miturire. Afite icyangombwa cyaba n'imitasiyo, ruguru ni isatire iyo bita mu isanzure. Nubwo uri kureba ahantu hose harimo, uruparitse rwose rurimo. Ngira ngo uri kureba ko hazitiye. Inzu yo ni iyi, ni inzu iryoshye imeze neza, wapfukurura rwose. Ubona ko ari inzu pe, ikintu kibura cyose ni amasuku. Afite n'akareko rwose ku buryo cy'amafosi yaracukuye nta kibazo.